Dizeye Samuel amakuri y'iminsi. Ni meza ndahuka sandashima mura. Ukirutse corona nize gute muri no minsi? Muri no minsi meze neza ndi mu rugo tumora imyitozo ariko ndashima Imana kubona atakibazo mfite mu mubiri meze neza imbaraga ni zose. Ubu harya hashize iminsi ngahe bagusezereye? Ashize icumi turanje gukina match bisubizo bitaraza turangije match niyo numvise ko nanduye niyo naciye mwega ya image yo kugwara gripe nijoro kwa kane nafunga ya mazuru niyo naciye mbona yuko ari ibimenyetso bya corona n'ibisubizo bica biraza yuko nanduye nyibimenya byane ubwoba ariko abaganga baraduhumirije batubwira yuko atakibazo dukwiye kwitaho cyane icyorezo ukwiye kwitaho cyane gikira kandi byagenze neza ndabishimira Imana. Muri rusange ubona wowe uruhare wagize kugira ngo wandure ari uruhe? Sha aho naho nacyo nakubwira ngo uruhare ni uru cyane ni uru kuko urumva ntabwo umenya uko ucandura na nuko nta n'umuntu abyifuza kwandura icyorezo na corona urumva ni Imana iba yabipanze tu ariko abandura benshi bahuriza ku kimenyetso cya grippe bagenzi bawe byari bimeze gute? Mbo ikibazo cya grippe kirazamo ariko hariyo n'ikindi kibazo hanini abaganga batubwiye yuko cyocyo ari cyo umurwayi wa corona kenshi akwiye kugira gutakaza guhu mu kanwa y'ibiryo uri ibiryo ukumva nacyo uri kurya ntabwo ubifite no gutakaza guhumurirwa n'ikintu mu mazuru icyo nicyo kimenyetso abaganga batubwiye hanini ibice 80% uba ufite corona by'ukuri. Nyuma y'uko babajyanye nko mu kato Rayon Sports yabajyanye ahantu hameze gute imirire yabaga imeze ite muri make umuntu umaze kwandura abategekwa kurya gute nk'uko abaganga babibabwiye? Ngo amategeko umuntu amaze kwandura kujya mu kato twavuye Nyamata waya twavuye Gisenyi gukina match dukomerezaho mu kato turaja ahantu bari bateguye akato abayobozi ba Rayon Sports bashushanyije abantu hari hameze gute ngiye no kubashimira baratwitayeho neza badutwaye nk'ugiye Bugesera utaragira Bugesera tujya muri hoteli nziza dufatwa neza dufatwa neza nk'abagwayi nyine uko iminsi igenda igenda nk'uko hagenda hakira bamwe bamwe ibintu bimera neza kabisa nshimira n'ubuyobozi bwa Rayon Sports cyane mu buryo badufashemo. Umunsi ku munsi umuntu urwaye agomba kuba abayeho gute? Ngo kubera twebwe ntabwo twari turenze cyane twarakora imyitozo mu gatondo kirimo akikoresha agasiga umugozi imyitozo ishoboka hafi ugakora genage abdomino ukarangiza ukoga ukanywa icyayi ugategereza saa sita ukarya nimugoroba ufite imbaraga ugakora kandi imyitozo umunsi ku munsi nuko byagenda bimeze. Hari abavuga ngo corona ntibaho corona ni politiki wowe wabibonye gute? Ubwa mbere naje nabivuga uko kuko itarangiraho ariko ubu mfite ubuhamya bwo kuvuga ko corona ibaho kuko ni icyorezo nanduye na jewe ndayigwara rero ku bantu bavuga uko baribeshya cyane ahubwo bakomeza kuyirinda bagakukiza ingamba za leta zo kwirinda kuko corona irahari kandi irica kandi mu buryo bwihuta. Ari ikimenyetso wagarutseho cyo kubura uburyohe no guhumurirwa uko iminsi ishira se kigenda gishira cyangwa umuntu akomeza kuba gifite bagenzi bawe bakubwiye ko bigenda bite? Icyo kimenyetso hanini je nacu nagize ariko ibice 99% ku bagwaye kuri twese
bari bagifite ikimenyetso kiza ukatakaza gugatakaza gumirwa n'ikintu ariko mu minsi 3-4 ugenda utangira kumirwa neza uronka gumukanwa umurirwa bifatanye iminsi 3-4 kubera kugira kirangire cyose ubutumwa kubafana kubakunze umupira w'amaguru muri rusange cyambere ubutumwa nabwira abakunzi b'umupira abakunzi muri rusange abanyarwanda koroniri irahari kandi dukwiye kubishyiramo imbaraga nyinshi mu kwirinda hanini tugiye nko muri siporo namba dukeneye bwa buryohe bwa football bwa bya byishimo byo kuri stade dukwiye gukomeza kwirinda cyane kuko biragoye yuko ibyishimo bizagaruka kuri stade icyorezo kigihari hakiri ubwandu bwinshi mu bantu urabona isi yose ni ikibazo cyabaye kandi cyasubije inyuma muri domaine ya football hanini kuko niyo magazemo rero ni gukomeza twirinda cyane dushiramo n'imbaraga kandi tubwira n'abandi tubakangurira n'abandi kwirinda cyane kugira ibintu mbere neza cyane nyuma yuko ucyanduye ukarwara ugakira ubwirinzi bwawe bwariyongereye cyangwa ukora nk'uko wabikoraga mbere bwariyongereye kuko urumva maze kwandura maze kumenya yuko gihari kandi zarongerekanye uko nirinda cyane tsama kose yego namwe